Gracias.
abantu mwami natadushoboye ariko wewe mwami umunyambaraga niyo mpamvu tutagusaba byose data dushaka amaboko yawe mwami urakoze mwami Yesu Kristo kandi dushoboje kumusonora data kuja kubona imbere zawe turabidushimye mwami Yesu Kristo aribo bose babyifuje ntibabishobora ariko twabashoboje muri gatandatu bacu mwami turi imbere zawe mwami turavuga ngo zawe n'imbazo tugeze mu kanya gakomeye mwami akanya kubasaniye data by'amacyano kwa Yesu Kristo mwami akanya ijambo ryawe umukozi wawe musabire imbaraga data by'amami Yesu Kristo n'umuntu tashoboye n'umunyantege ariko mwami wawe umunyambaraga ndakwinjize mwami Yesu Kristo batakuruka mwami ukane nawe mwami nawe baratuma data buja tugusabye amatimuka mwami Yesu Kristo kuko mwami Yesu Kristo amatimuka mwami ndakumva ariko amatimuka data by'amami Yesu Kristo uduhe amatimuka data by'amatorero kuko yabivuze avuga ati ndagiye nzagaruka amajyane ahondi namwe abariho mu amen no bisezeranije kandi ngo nditinza isezerano ryayo abwiye yabivuze niyo kwizerwa no kubikora izabikora rero Imana ishimwe kuba ikongereye uburame kaba yarushoboje kugera imbere yayo iyo Mana ntiyamushobora hariho benshi babishatse bakifuye kugera imbere z'Imana ariko baribuze niyo mpamvu wewe warukwiye kubinezera warukwiye kwishima kuko Imana yagushoboje Imana hari icyo yaduteguriye niyo mpamvu twaje imbere z'Imana reka gahunda dukomezamo inyigisho yacu turasoma Abakorinto ba mbere ibice bitatu umurongo wa 10 n'uwa 11 n'Abefeso ibice bibiri na 20 turasoma mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo kuko ubuntu bw'Imana nahawe bungana nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho ariko umuntu wese yirinde uko yubaka kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushiraho keretse urwashyizweho ariko Yesu Kristo amen. kuko
twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ariko Kristo ni we buye rikomeza imfuruka. Muri we inzu yose irateranwa neza, igakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mwami wacu Yesu Kristo, murengezi w'ubugingo bwacu, twongeye turagushimye, twongeye turaguhimbaje, kuko wabanye natwe iminsi yose isize, icyumweru cyose gisize dutatane hirya no hino. Warinze bene data, warinze bashiki bacu, twese turi bazima, turavuze ngo wabicyubahiro n'iteka ryose. Abari barwaye wabakijije, n'abari bafite ibibazo bose wabagiriye neza, turavuze ngo wabicyubahiro n'iteka ryose. Umvishije mu matangazo ko bashiki bacu babonye akazi, turabiguhimbaje cyane. Icyubahiro n'iteka ryose. Niho wita ku buzima bwacu, niho wita ku mibereho yacu, turavuze ngo uhimbazwe w'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Byashoboka twagiye kure yawe, kuko twakiranye n'abadayimoni batandukanye, kuko dutuye mu isi yanduye, dutuye hagati y'ubwoko bwanduye, none tuje imbere za turi gutakamba kugira ngo bongere kuturebera munsi y'amaraso ya Mwesigureta. Ya maraso akiduduriza, ya maraso akikutereye imbabazi, ongera kuturebere mu data, kuko Satani ari we murezi wa bene data, ndetse hari igihe yaba yarageze imbere zawe akarega bene data na bashiki bacu. Ongera kutubabarire w'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ubwo tuje imbere zawe ngwino uterane natwe. Waravuze ngo abantu batatu bazaba bari mu izina ryawe bateranye, nawe uzaba uri hagati yabo. None natwe turakuranitse, ngwino uterane natwe, ngwino udufate w'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nicyo kurya cyacu cy'umunsi, kuko umuntu azabeshwaho n'ijambo ryose riva mu kanwa kawe. Manuka hagati yacu tugaburire, nanjye uriye uhagaze imbere y'abera, ngwino umfashe data. Ungire igikoresho cyawe, unyeze, wewe uze wivugire, byose tubisabye twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Imana turamugisha kuba mwabonetse mu ikanisa. Burya guteranira imbere z'Imana itegeko Imana yatanze. Abemera kugira ngo Imana ari itegeko ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni itegeko. Niba ari niba rikomeye ni itegeko. Niyo mpamvu iyo abakozi b'Imana babwiye ijambo ry'Imana, burya Imana ibibatumye kugira ngo ibibahe mubifate, mwewe mubyakire, mukamenya icyo murabikoresha. Nawe murariyumvira, nawe murarisuzuma. Ariko ijambo ry'Imana ryose ni itegeko. Iranditswe ngo burya munsi wegereza abandi ko murushaho guteranira mu manyagura imitsima. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ni itegeko. Igihe uzica amateraniro uzamenye ko wakoze icyaha. Rero uranamu bari kuvuga ati ni icyaha cy'Imana ibabarira biyigoye. N'abandi bakozi benshi barabivuze ko kwica amateraniro ndaterane rimwe na rimwe ngo ni umunyantege. Oya ntari umunyantege nje, ahubwo yaraguye. Ni itegeko. Guteranira hamwe ni itegeko. Ahubwo tugiye kuganira ku nyigisho yacu uko icyumweru twabitangiye. Inyigisho yacu ni ngombwa ko tumenya icyo twizeye. Ni ngombwa ko buri mwana w'Imana wese amenya icyo yizeye. Niba kubaza se wizeye iki, uzashobora gusobanura icyo wizeye. Hariho uwo wabaza se wizeye iki, akavuga ati ntabwo nabwo ikipapuramo nuko ni ibyo ntari nakuze ni kureba ibyiza ukabasha gusenga nanjye nibona kuri iki. Ubwo ntabazi icyo yizeye, ntabazi ko Imana ari imwe, ntabazi ko umubatizo mu izina rya Yesu Kristo
urufatiro rumwe rukumbi rumwe rukumbi nta rundi rufatiro rwa kabiri rukenewe. Pawulo arakomeje aravuga icyakora buri umwe wese amenya uko yubaka ku rugo rufatiro, ntabwo ubakisha ibikenyeri, ntabwo ubakisha ifeza, ntabwo ubakisha amabuye. Umenye ko imirimo y'umuntu wese izagerageza izaca mu murimo. Amen. Abefeso batubwira kuko kubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ariko Kristo akaba ari we wikomeza. Amen. Yesu Kristo nibyo buye bikomeza ijuru. Amen. Bibiliya bibiliye ngo yaje mube arubara mwabo. Icyakora abantu bemeye bose bakizera izina yabahaye ubushobozi bwo kubabana n'Imana. Usomye muri Petero ku bice bitatu, muri Petero ku bice Petero ya mbere ari kuvuga ibuye abubatsi bazi ngo nibyo ryahindutse ibikoresho bifuka. Icyakora n'abantu bemeye bose bakabyizera. Amen. Bakabyiringira abo ngabo ngo bakomeye k'umusozi Siyoni. Abo ngabo ni abana b'Imana. Amen. Bisaba ngo rero tumenye icyo twizeye icyacu. Amen. Tugiye kubyo twizeye muri doktrine yacu, kuko udafite doktrine uba udafite umuti w'umugongo. Amen. Tumwe twaganiriye twahereye ku mutwe kuvuga Yesu Kristo niwe Mana. Yesu Kristo niwe Mana yacu, niwe mukiza wacu, niwe byose byacu, kuko niwe wavuye mu ijuru yambara umubiri agaragara hano ku isi. Niyo mpamvu yabwiye Abayuda ati nimutizera kondiwe muzapfana ibyaha byanyu. Amen. Uyu Yesu Kristo yambaye umubiri yihindura umuntu kugira ngo aducungure twebwe abanyabyaha adupfire. Kuko uhereye kera umuntu wacunguraga ni uwa hafi, yabaga uwa hafi y'umuryango ni uwo wacunguraga. Rero nta wundi mpamvu ufite uwa hafi ni Yesu Kristo. Niyo mpamvu yihindura umuntu aza kukwegera yambara ishusho y'umuntu, mbese araganduka yemera no gupfa urupfu ndetse rw'amashinyaguro rwo ku musaraba. Iyo yonyine yari Imana yambaye ku isi. Amen. Iza mu isi yambaye muri kugira ngo adupfire, yicisha bugufi. Amen. Imana Mungu bila kuwa bitatu yakoze awali ya Mungu bitatu yakoze kuba umwana umwuka wera kuba data wa Kristo n'ibintu bitatu abigereranya. Nuko uyu munsi wansanga ndi profe ndi kwigisha amashuri si profera ejo kandi ugasanga ni mu murima ndi n'ubuhinzi urananashe sasa ubuhinzi ejo kandi ugasanga ni agronome niyanashe sasa wa agronome ni Imana imwe yakoze ibintu bitatu. Amen. Yakoze umurimo w'ubucunguzi ari umwana. Amen. Yabaye data twese ari kuturema. Imana ni data twese, ni data w'ibiriho, ni data w'isiba, ni data w'ibiti, ni data w'abana. Amen. Ni data twese. Yabaye umwuka wera byari kugusuha Pentekote igihe yamanutse mw'itorero ngo yabaye umwuka wera. Imana imwe yakoze ibintu bitatu kugira ngo igaragaze cyangwa kugira ngo isoze ubucunguzi. Amen. Arongera avuga ngo aliongeza kusema hivi hari umukino w'abakina kuna mchezo wa China wanatumia umukino umwe mchezo umwe ukamubona
akongera akaza yambaye uruhu rw'intare agakina akongera akaza yambaye uruhu rw'ihene agakina akongera akagenda ariko ngo n'umwe wakoraga ibyo bintu bitatu. Amen. Abigereranya ukuntu Kristo yabaye umwana Umwuka Wera abantu bakapfa ariko ari Imana imwe iri gukora ibyo bintu. Amen. Ubambu rero ari umwana w'abantu ari Imana yacu yagaragaye yambaye umubiri hano ku isi kugira ngo aducunge. Amen. Twabonye ko Bibiliya y'ukuri aribyo jambo ry'Imana. Na Frank Branham yatuvanye kuri Bibiliya, yatuvanye kuri muri za nemera mu byo kwandura imiyo hirya atugarura Bibiliya. Niyo mpamvu inyigisho ye yose ishingiye kuri Bibiliya. Kandi aravuga ati Bibiliya niyo ndakuka yawe. Amen. Twabonye ikindi ngo bizera umuzuko no kugira Amen. Bizera umuzuko na bizera uko byanditswe muri Abatesalonike mbere y'aho twese ariko tuzamanziriza babandi bapfuye bazabanza kuzuka ntabwo bazaba kiriho duhindurwe dusanganire umwami wacu n'urukingo. Amen. Kongera kuganira ku ngingo kwizera kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo mu ishusho igaragara kandi hari ibyanditswe bigaragaza ko Yesu Kristo azaza mu ishusho igaragara n'abizera bazazamurwa mu ishusho igaragara kandi bazadushaka batugure nta muntu uzazamurwa mu mwuka. Amen. Kuko byanditswe mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 11. Byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 11 hari kuvuga ati barababaza bati yemwe bagabo b'i Galilaya ni iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu ubakuwemo azamuwe mu ijuru azaza atyo kuko mubonye aja mu ijuru. Amen. Igihe Yesu yarazamuwe agiye mu ijuru ari Galilaya abamarayika basanga muri barabo bose akuwe musha aragiye kumureba mu ijuru. Niki muhumure Yesu Kristo bakuwe aja mu ijuru uko mubonye agiye nikuca azagaruka. Amen. Nikuca azagaruka yambaye umubiri ugaragara. Amen. Kindi cyanditswe mu buryo Yohana 13 naho hari ibihamya ko Imana yacu umwami wacu Yesu azaza kuzamura umubiri yambaye umubiri. Hari kuvuga ati dore kuva gatatu kandi ubwo ngiye kubategurira ahantu nzagaruka mbajane iwanje ngo ahondi namwe muzabeyo. Amen. Ubwo ngiye nzagaruka. Amen. Agiye kudutegurira azagaruka ngo aho ari ntabwo tuzaba azaza kujana umugeni azaza kujana umugeni ijambo. Amen. Yesu Kristo azagaruka. Amen. Yambaye umubiri. Ku
nizera ko Yesu Kristo naamini kwamba ari umukwe w'itorero. yeye injili cha Amen. Kwizera ko naamini kwamba Yesu Kristo ari umukwe w'itorero. hiyo kichwa cha kanisa Nta muntu uwo ari we wese unakuta utegeka wewe itorero ry'Imana. ambao naabudu kanisa la Nta muntu uwo ari we wese ushyira hejuru yatumije. Yesu Kristo Amen. Uko byanditswe mu Efeso ibice bitanu Efeso sura 5 Efeso bitanu umurongo wa makumyabiri na kabiri haravuga bagabo mukunde abagore banyu, bagabo mukunde abagore banyu waume mpende wake wewe kuko maana bagore mukunde abagabo banyu wake mpende kuko mugandukira umwami wacu, upate kuwa tayari kuko umugabo ariwe mukwe w'umugore, maana kuko Kristo ari umukwe w'itorero ile Kristo ndiye kichwa cha kanisa lake, ariyo mubiri we, ndio mwili wake, niwe mukiza wacu. kiongozi wake. Amen. Amina. Ndio maana umugabo wawe w'umugore Mungu anaweza umugabo we kia anayezalala anatia mambo wako ndani. umugabo Anaume ndiye kichwa cha nyumba yake. Amen. Amina. Dukomeje Tukiendelea na hapo ndugu Frank asema umugore usuzuguye umugabo mke anayezalala mumewe kuvuga ko nta mutwe mfite, nasema yeye hana kichwa. urukuva ko nta mutwe, Nasema wewe hauna kichwa. none wabaye umutwe Sasa tuondoa kichwa. usigaranye ikirimbira, kandi ikirimbira ntikibaho nta mutwe uhari, kuko umutwe nimwo harimo byose. Umutwe niwo gupangira, umutwe niwo hari ubwenge. Niyo mpamvu duhatira abagore bacu na bashiki bacu tubaha abagabo bacu. Nawe wa mugabo wa umugore wawe nawe uba utazi iby'uri usomye hepfo ari kuvuga ati wabonye hehe umubiri wawe umubiri we ahubwo garakuya akawugaburira, kuko umugore n'umugabo bombi n'umubiri. Rero umubiri w'umugore n'umubiri w'umugabo, kuko umugore n'umugabo bombi baba babaye umubiri. None waba umugabo ukanga umugore wawe wari ukwiye kudashaka, ahubwo umugabo kuko Kristo niwe mukwe w'itorero. Amen. Nawe umugore yagera mu gihe ukwiriye kumufata umugore wawe, nawe umugabo yagera mu gihe ukwiriye kumwubaha umugabo wawe. Amen. Kuko umugore n'umugabo hawapo kitu kimoja. Kwizera ko Kristo, tunaamini kwamba Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Amen. Sema mnabyizera? Murabyizera? Mwemera ko umugabo ariwe mukwe w'umugore we? Umugabo niwe mukwe w'umugore we, kuko Kristo ariwe mukwe w'itorero. Kandi ngo kuko umugabo ariwe mukwe w'umugore we, kuko Kristo ari umukwe w'itorero, ariyo umubiri we, niwe mukiza wacu. Amen. Niwe mukiza wacu, niwe wadupfiye ku musaraba i Golgotha, yacunguraga abandi, yacunguraga itorero. N'umugabo nawe yapfa kubw'umugore we. Amen. Kristo niwe mukwe w'itorero.
Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Iyo ni inyigisho yacu. Mafundisho yetu. Wakolosai igice kimwe. Sura 1. Wakolosai igice kimwe mirongo 18. Wakolosai sura 1 shairi ya 18. Niwe mukwe Ndiye kichwa w'umubiri. wa mwili. Niwe torero. Ndiye kanisa. Kandi niwe tangiriro. Ndiye mwanzo. Niyo mfura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose. Amen. Niwe mukwe w'umubiri we. Niwe torero kandi niwe tangiriro. Amen. Yuda bayitangiriro. Niwe kubanikorezo. Umwaka rero hane ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka. Icyakora nari narapfuye ariko none ndi muzima. Amen. Ngo niwe mukwe niwe mubiri niwe torero kandi niwe tangiriro n'imfura yo kuzuka. N'abandi bose baheze ariko Kristo Yesu niwe wafatikaga. Amen. Ugiye aho bamuhanze igituro cye kirarangaye. Uwo mugabo umeze nk'uwo ntidutamwizera. Amen. Igihe yageze ikuzimu yageze muri Satani. Amuvuna ubuturuki bw'umugongo, amakufunguzo bw'urupfu ikuzimu. Aragenda muri prizo aho afungiye abapfaga kera. Abapfaga kera barapfaga bakaja ikuzimu. Satani ni umupolitisiye afite ubwenge. Yafungaga abakiranutsi n'abanyabyaha bafungiye hamwe. Yarabatandukanyaga akavuga ibigize aburahamu, y'abayubu, y'abakayini n'abanyabyaha bose. Abatandukanye igihe Yesu yafashe urufunguzo ngo yaragiye aja mu prizo y'abanyabyaha abwiriza imyuka iriyo arayibwiriza. Arangije arabwira ati mwebwe mwaje kunyiringira murindire gucirwa iteka. Arongera aragenda aja mu prizo y'Abrahamu arimo nari barimo arafungura. Igihe Abrahamu yamubonye aravuga ati sana we dore nguyu uravuga kwanga murize wa mwaje wacu kurwanira ikimasa aje gufuka n'igice. Nari bagiye kumubona aravuga ati zirabivuze. Ujye mu ijuru, hejuru y'amajwi yose
imfura mu bazutse ni imfura mu kimwe cyose ni imfura niyo wavuze ati Imana arusha n'abarero alituahidi kwamba asema tuamini anasema Waefeso sura 1 shairi ya 21 nasema nini? Waefeso sura 1 shairi ya 21 nasema hivi, kandi yamuhaye gukora byose abishyira munsi y'ibirenge bye, imuha itorero ngo abe umukuru waryo. Amen. Abe umukuru waryo usumba byose, nabyo bibe umubiri we ushitse kandi ushikirwamo byose. Amen. Amen. Kwizera kwizera umubatizo, tunaamini ubatizo mazi kuweka ndani ya Yesu Kristo. Ile ndio jina moja tu ambayo tumepewa kuokolewa ndani. Amina. Ndio maana mafundisho yanasema kwenye kubatiza msitaki mtakatifu yakiwe na wangu ndio na madhara. Abraham akivuga ati msitaki mtakatifu na mafrimaso walikoresha daimoni walikoresha. Amen. Amina. Tukibatiza Sisi tunabatiza jina la Yesu Kristo. Kupokea Kristo mjana tenda zaliduka vitu shebili kamili na tani. 37. Amen. Amina. Biraandikwa tena ibyakozwe mu 8 Nane sura 8 shairi ya 37 no muri Petero ya mbere wa kwanza igice bitatu sura 3 makumyabiri na Roma igice bitandatu gatatu na Galatiya igice makumyabiri na gatandatu na makumyabiri na gatatu. Amen. Amina. Ubatizo ndani ya Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu yoyote ni lazima abatizwe kwa ndani ya nyuma Yesu. yo kuva mu cyaha Baada ya kutoka ndani ya Yesu ugasobanukirwa unabasilika ukamenya ikibi cyiza kufanya kizuri birakwiriye kabisa. Ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. ko uzaba ari Na utasamehe dhambi zako na utarabatizwa muri na byose. utabatizwa ndani ya ile jina. Dhambi zako zingali juu yako. Amen. Amina. Byagawe Dhambi zako zingali juu yako. bikabisoma mu byakozwe Wacha tusome kitabu cha Matendo ya Mitume, yakozwe Matendo ya Mitume hano ibicisho biciyemo sura 19. Apolo ari Korinto anyura mu bihugu byo haruguru asura Efeso, asangayo abigishwa bamwe arababaza ati mwahawe umwuka wera? Mwahawe umwuka wera ugitangira kwizera? Baramusubiza bati ntabwo twari kumva yuko umwuka wera yaje. Arababaza ati ntabatizwa mu batizo ki? Baramusubiza bati umubatizo wahawe benshi yabatiza kwambira ati muri uzaza ntazi n'abari yabatiza Hakuna tena kubatiza ndani. baraza Ulikuwa unakuja kwihana ibyaha dhambi zako kuko kwihana no guhindukira akakubwira ati niba uzaza wowe ntabwo mfite ubushobozi bufundura ubushobozi bw'ikwendeze uwo mubatirisha umwuka wera ahuye nabo bigishwa
alipokutana na wanafunzi wapanda kote, akawauliza nini watapiga mbatizo gani? Alikuwa anauliza mbatizo wa Yohana wabatizaga akira watu kuingiza watu kungoja yule atakayekuja. Unaona tumusiku yaje amtaka basi kuja uonyelaje kama ni mukaba yaraje alawaza akauliza mbatizo wa Yohana Paulo Yohana yabatije umubatizo wo kwihana abwira abantu bizera uzaza hamwe ari we Yesu babyumvise atyo babatizwa mu izina rya Yesu. Paulo amaze kubarambikaho ibiganza umwuka wera amen bizera no kuba bari bijyaha mu izina rya Yesu. Bakwagiza muri rya zina warangiza tukakurambika ibiganza umwuka wera akabaza amen. Ubatizo ndani ya jina la Yesu ikrimite ayo ya wanadamu. Amen. Amina. Kwizera ubatizo w'umwuka. Tunaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu yinjiza ambaye tuingiza ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Ile ndio mafundisho yetu. Kristo uwaye wewe. Kristo awaye yote. Adahawe umwuka wewe. Bila kupewa Roho Mtakatifu. Ubatizo Kristo uwaye wewe. Adahawe umwuka wewe. Akaja mbinguni. Ile ndio kweli. Niligisho mafundisho Abrahamu, niligisho ya Biblia, mafundisho ya Biblia, kwizera tunaamini kwamba ubatizo umwuka wera kwinjiza niwamvigwa uwo mwuka wera ni ukuvana akamushira mu byatorero bikagana. Amen. Icyo kimenyetso kimwe gusa kikwemeza ko uzaza mu ijuru. Amen. Na utakifika hauna yukakuba haraka sana kimbia utafute. Amen. Amina. Wakorinto hapa Mungu wangu na kutufika message hata tuko na ujumbe wa kweli. Tuna ujumbe wa kweli alikuwa ndani ya ule ujumbe nonga buku japo kwa ni kweli kuna marozi ndani na wasilifu ndani. C'est vrai. Kweli nubwo tulitorera ry'abana b'Imana kanisa la watoto wa Mungu injira marozi injira masana injira abanyesha injira abanyamubiri. Amen. Ikikuvana hagana ikikuvana muri itorero ikakujana muri itorero kadaga ubatizo w'umwuka wera. Amen. Wakorinto wa kwanza sura 12 shairi ya 13 tutasoma huko mwuka ule sababu wesa alimo wabatijwe ule ambaye tutapata umubiri umwe wa mbili na kwa abayuda cyangwa Abagiriki na kwa imbata cyangwa amudendezi kandi twese bujujwe umwuka
mwuka umwe ndani ya yule roho mmoja umekoze kwa watu. ndiye ndani sote tulibatizwa. Uyu mwuka we Roho huyu niwe nikikimenyetso Imana Imana azikamiriza kwizera kwawe. anashuhudia kuamini kwako. Nasema unaamini kwa kweli na kupa Roho Mtakatifu. Kavuwe nani notore ruganda Ndani ya hii kanisa kavuye mu ndani ya mwili wa Yesu Kristo. umubiri wa Kristo Ndani ya mwili wa Yesu uri Kristo. kwisi hose. Unakuwa ulimwenguni kote. Amen. Amina. Niyo mpamvu iyo duhuye neza data Ndugu aho umuhungu awe Mungu aho umutwa aho umuci awe mtu nimwene data umutima kwisangamo kumva muri mu mubandana mu muci muri mu muci ahubwo kuko twabatijwe muri iryo zina rimwe ari ryo mwuka we numva mwene data Didasi ari mwene data tuvukana. pamoja. Amen. Amina. Twese Sote twabatijwe mu bumwe tubatizwa ababayuda Abayunani, abagiriki Abayunani, n'abatumwa. wala wabatuma. Amen. Amina. Yohana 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 sura 3. Yohana sura 3 sura ya 5 nasema hivi. Yesu aramusubiza ati Yesu ni akamjibu, ukuri kweli ni kweli yakubwiye yuko nakwambia kwamba utatawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami. ndani ya ufalme wa mbinguni. Amen. Amina. Atabasha kwinjira mu Hawezi bwami. kuingia ndani ya ufalme wa mbinguni. Kijyana n'umubiri kijyana n'umwuka kidacunga umwuka. Amen. Ikijyana n'umubiri nacyo ni umubiri. Tubyara abantu bakagira kamere y'abantu, Imana nayo ikabyara n'Imana bakagira kamere y'abana n'Imana. Amen. Mathayo tunakaribia kumalizia hapo. Wapi kwa agano? Mathayo sura 3 shairi ya 11 tunasema hivi, Njyeweho ndabatirisha amazi, mimi ninabatiza na maji, ariko njyeweho ndabatirisha mimi ninabatiza na amazi maji, mu mwihane, tubuni, ariko uzaza hano nawe andusha ubushobozi anizidi uwezo, ntibikwiriye no kumutwaza inkweto. na viatu vya Niwe ubatirisha anabatiza Mwuka Wera Roho Mtakatifu. n'umuriro. Amukureka kere Mungu. Hakuna mhubiri hata mmoja Uzaza kuja anakwambia muhani. nitakupa Wapi? hapana. Mumuhani Mwuka Nakupa Wera. Roho Mtakatifu. Yesu Kristo Yesu pekee Imana yo yonyine ikwitegereza ikabona kwizera kwawe mu mutima wawe ikaza gushira cyo kuko Yohana yaravuze ati njyewe ndabatirisha amazi ariko uzaza hanyuma yanjye ntibikwiriye no kumutwaza inkweto ze. Uwo ubatirisha Umwuka Wera n'umuriro wenyine ni uraza akareba kwizera kwa Didasi, akavuga kwizera kwa Didasi kurashitse, reka mushyire icyuma akaguhereza ikintu. Amen. ndio maana kila Mkristo yoyote, kila mtoto wa Mungu yoyote angaliweza kufika mahali hapa. Ahuye na Nikodemu, Yesu alipokutana na Nikodemu, aramwitegereza. akamtazama, Nikodemu tazama Nikodemu, utajya ubwaka alipozaliwa mara ya pili tushobora kuba hawezi kuona ufalme wa mbinguni, tushobora kugira. hawezi kuingia ndani. Nikodemu aramubaza, Nikodemu akamuuliza, none se sasa njyewe umuntu ukuze hivi ninakomaa ufite imvi ninakuwa na hivi, kugira ngo Didasi uniambia kama mimi Didasi
Usipozaliwa mara ya pili hautaona ufalme wa mbinguni. jewe umuntu ukuze ufite Nakuwa na mahindi. nzasubira mu Utarudi ndani ya tumbo la mama. nzasubira mu nda Utarudi tumbo la mama. ngere mvuye Wale kuzaliwa. ngesamu kiza Yesu anamwambia, nakuwa mfundisho wa sheria. ukaba kwigisha Fundisha watu. ukaba utazi Haujui. ikijyangwa n'umubiri nacyo si umubiri ikijyangwa n'umwuka nacyo si umwuka. Amen. Yesu niho yakomeje n'abandi. Yesu aliendelea akasema hivi. Ndio hapa. Ndani ya Yohana Aravuga ati akasema hivi. Yesu aramusubiza ati Yesu akamjibu, ni ukuri ni kweli ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utajya ubwa kabiri utazaliwa mara ya pili n'amazi y'umwuka ambacho hawezi kuingia ndani ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana tunabatiza. Kisha kubatiza Mungu ndiye atakupa aroma ya Roho Mtakatifu. Amina. yako ni mwili Nacho zaliwa na mwisho, nacho ni mwili. kijambo na mwuka Nacho na roho, nacho ni roho. Yesu akomeza namubwira Yesu akaendelea kwa bitangazwa nuko sishangaze kwamba bitangazwa nuko ugiye bikwiye kubyarwa ubwa kabiri mara ya pili umuyaga baridi wala uhuha pepo aho ushaka Fuma ugomba guha kwayo nafuma ariko lakini umenye aho uva cyangwa aho kweli ushaka natoka wala uwabyawe n'umwuka wese umuntu wabyawe n'umwuka Muta aliyezaliwa na Roho Mtakatifu. Ndugu, hakuna kibaya ambacho tunaona kwake. amera umwana w'umuntu Anakuwa kama mtoto mchanga. mbese yavuze ati Maana Yesu abameze anaokuwa kama abameze nk'abana bato anaokuwa kama watoto wachanga. Ntabwo mwifuza. Wana wanafunzi wao. umwana muto Mtoto mchanga ushobora kumushakira ikosa alikosa ukaribura alikosa kuko aho urwaye hose anachukua Ashana. anakwenda. n'umwana w'imana wavuze ubwa kabiri icyo ugiye cyose ari ijambo ry'imana aravuga ati amena Amina. ahigatera Apige teke. amen Amina. kijyangwa n'umubiri Nacho zaliwa na mwili, nacho ni mwili. kijyangwa Nacho n'umubiri zaliwa na roho, nacho ni roho. Mwami wacu Yesu Kristo, uyu mugoroba turagushimiye cyane. N'abahungu n'abakobwa bawe tuvuga ngo turabona kumviriza. Tugiye neza cyane n'ibitaramo byiza kuko dusanze waratwubatse ahakomeye. Warakoze kutwubaka ku rutare, twubaka ahantu Satani atashobora kunyeganyeza, utwubaka ahantu abademo batagushobora. Niyo mpamvu wabwiye Petero ngo yewe Petero we nzakubaka ahakomeye kandi kuri urwo rutare niho nzubaka itorero ryanjye. Urutare ntabwo ari Petero ahubwo urutare ni Yesu Kristo. Nshimira Imana ko yanyubatse ahakomeye. Nshimira Imana ko yubatse mushiki wanjye ahakomeye. Nshimira Imana ko abateranye bose bubatswe ahakomeye. Amadini gari kunyiganyiga, amadini gari gusenyuka kubera gashinze ibiganda ku misenyi. Niyo mpamvu bahura n'agace ugasanga bari guhangana. Ukwizera kwabo ntabwo gufite ishingiro, ntibagira uruti rw'umugongo, bameze nk'abantu batarugira, baragenda bakirwaho mu bintu bitagira umumaro. Ariko dushimira Imana ko yaduhaye inyigisho. Iyo Mana tuyikomeye amashyi. Ntacyo tuzatinya kuko dufite ijambo ryawe. Ntacyo tuzatinya kuko dufite abakozi. Ntacyo tuzatinya kuko waduhaye umuhanuzi. Ntacyo tuzatinya kuko dufite abagabo nyabagabo. Abagabo batajegajega, abagabo bubatse neza, abagabo babyawe ubwa kabiri,
nashyirwa hejuru ikirenge n'ibihango by'ikibazo. Haleluya. Ese iyo tuba mu madini ibi ngibi kandi tuzabigirwa nabi. Kwa twari twasomaga impapuro tukazunguruka uhereye mu ntangiriro kugeza mu byahishuwe tugashaka umubatizo kuri tukawubura, ariko umuhanuzi amaze kuza ntabwo yaje nk'itoroshi, kubera itoroshi ryo rimurika imbere ariko inyuma hagasigara umwijima, ahubwo we yaje yitwaje itabaza. Tukongeje tubona ibyanditswe byera, tubona guhishurwa kw'Imana, tumenya yuko Yesu Kristo ari Imana bwite. Iyo Mana wishuriye igashima, iyo Mana ifata ahantu ntihabwe icyubahiro. Biragoye cyane kwemera yuko nanone Imana yishyuriye mu bapersone batatu. Uratubwiye ngo ni nk'uko umuntu yaba ari umuganga, akaba umubaji, akaba umwarimu, ariko burya nta niwabo. Imana nayo yakoze ibintu bitandukanye, ariko tuyibona ari n'urukundo. Niyo mpamvu ntituzamurwa, tutazasanga Imana mu Imana y'igisaza, ngo dusange n'abandi babihagaze iruhande, ahubwo tuzasanga Yesu wabambwe. Iyo Mana ikomeye, Imana imwe. Haleluya. Niyo mpamvu mu Efeso handitse ngo habeho kwizera kumwe n'Imana imwe n'umubatizo umwe. Haleluya. N'ibyiringiro bimwe. Iyo Mana ndayishimiye. Icyo nsabira abateranye ni ukugira imbaraga zo kubikomereramo. Icyo nsabira abashiki banjye ni ukwirinda kushegashega, ahubwo tugakomeza umurego turindiye yuko iyabivuze ariyo kwizerwa, no kubikora izanabikora. Na n'uyu munsi baracyari kubwiriza, baracyari kwigisha, ariko iyo bageze ku kuzamurwa barakata bakavuga ngo hazabaho isi nshya. Imana ikabahisha yuko burya bazazamurwa bahari, ariko twebwe ubwo dufite benshi bazamuwe tukagira Eliya wazamuwe n'abera tuzazamura. Irabahaye imbaraga, ikabambika amababa, agateruka hano abana hazagera, natwe tuzateruka tugende tuje hahandi baduteguriye. Izo mbaraga nta handi tuzikura, tuzikomora mu ijambo ryawe. None ngenda bene data rero n'abashiki banjye twemeye kubaha ijambo, aho rizajya niho tuzajya, ibyo bizadutegeka nibyo tuzakora. Ababyemeye batyo wa Mana ishobora byose. Umuntu umwe yarakubarije ati twereke data twese biraba bihagije. Nawe uramusubiza uti nawe ukabaza ikibazo cy'abafa nk'iki igihe twabaniye mbere ntabwo wari wamenye. Haleluya. Yagendaga nabo ari Imana data twese. Imana yagendeye hejuru y'amazi. Haleluya. Imana yatubuye imitsima. Kumbe Yesu Kristo ni Imana bwite. Amen. Izindi nyigisho zivuga Yesu gutyo, zidavuga y'umwami wacu gutyo, ni inyigisho z'ikuzimu. None uratwigishije, utwunguye ubwenge, dusobanukiwe ibyanditswe, yewe Mana turagushimiye. Umugaragu wawe dukorera ntahabwa umugisha, Imana ye ntihabwa umugisha, umukozi we ntihabwa umugisha, ibyo akora bihabwa umugisha. Nsabye kugira ngo bene data bari kujegajega n'abashiki banjye bari gukemaguza ngo mbese byaba ari ukuri byaba atari ukuri, bagahagarara batemye neza, none bamenye yuko bamaze guhagarara neza, ko duhawe inyigisho ntawongera gushidikanya. Emera rero n'aya magambo tubwiye ndikumva harimo n'imbaraga zo gukiza abarwayi. Waje arwaye natahe yakize, wajije umwana akaba arwajije n'amasuku akaba yamusize mu rugo, kwizera ko iri jambo ry'Imana harimo imbaraga zikiza abarwayi. Nataha atahe yakize. Amen. Iri jambo ufite ibibazo nkeneye ko birangira, ukeneye ibyifuzo akaba ibisubizo akimura ijambo kubisubizo. Gahunda zose ziri imbere bisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen.